Umunsimana yakwibutsa utuye bazabimenya, umunsimana yakwibutsa abakwanga bazagukunda, abakunyanyagije bahindukire basubiranemo. Umwe ati singe wabivuze, undi ati singe wabikoze, maze bagusaba imbabazi kuko Imana izaba yakwibutsa. Kumugaragara izuba riva nazizirika, ngahita mfata bya bijumba byanjye navoka nataze ku musozi, ngahita nkubita ibijumba na voka, narangiza nakumva inyota inyishe, nkahita manuka mu mugende hasi hagati y'umurima n'undi, habaga hararetsemo amazi. Ayo mazi rero nkahita nyanywa neza. Turashimira Imana ko tukinywa amazi yo mu mugende. Suwe naragiye nka zari nka esheshatu, ubwo urumva ngiye nshobora kuba nari nk'iya karindwi. Zari nka esheshatu. Wari umushumba wazo. Niko bavuga ariko ubundi nari umushumba wazo. Kayi nta matera, nta gikapu, nta myenda. Nagukoreye iki rero ngiye numvisha ko natsinze. Naratekereje ndavuga ntibyanze bikunze, ngomba kwiyeranja uburyo kinkagenda. Ngufatira imyenda, yaba iyo nakukanya amase, iyo nakuranye ibijumba, reba ukuntu nafashe intobo, icyo bita intobo, urabona ziriya ntobo, intobo abana b'iki gihe ntibazi intobo icyo ari cyo. Ni ibintu bisa nk'intoryi ariko bitari intoryi, bidaribwa. Izo ntobo rero narazifashe ndazihonda, maze kuzihonda nshyira mu ibase, nkora nk'urufuro nyine, ndavuguta gutya biba urufuro, ndaje ndazimini na za mbuto zivamo, ubundi nshyiramo imyenda. Ikakama ryose aho riri mu mwenda ryose rivamo. Yarabacanze, yarabakaranze kugira ngo mu nzu y'Imana hagere uko nabaye muraka. Uhaguruka dusenga n'ejo bundi narahaguruka. Ibe ndata twongeye kuba ikaze kuri cana ya Pasteur Theogene Inzahuke. Ni ya cano y'Inzahuke ica ijambo ry'Imana n'ubuhamya bugiye butandukanye. Twongeye kubashimira mwebwe mwese mudukurikira, kandi dukomeza kuba ikaze mwebwe muri mu mbibi enye z'igihugu cyacu, abaturanyi bacu, aba diaspora bo muri mu mpande enye zisi. Kandi twongera kubasaba batarakora subscribe kuyikora, kandi mukora share no ku bandi kugira ngo bakomeze nabo gufatanya namwe ibyiza by'ijambo ry'Imana n'ubuhamya busubizamo abantu imbaraga. Turabashimiye rero mwebwe mwese mudukurikiye. Murabona ko turi kumwe n'umukozi Imana akaba umuhanzi witwa Goreth, niryo ryonyine ndi buvuge. Tuguhaye ikaze kuri cana y'Inzahuke. Murakoze cyane, Imana ibahe umugisha. Goreth ni wari Inzahuke. Birarenze, birarenze, uwiteka kura kure koko. Iyi ni cana y'abantu babyemera ko bari barazaye, kuko hari ababeshya. Abo ni bamwe, aba kabiri hari n'abazahaye babihisha. Ariko tubana n'abantu babyemera ko bari barazaye, Kristo akabazahura. Oya, kankubwira, iyo uzahaye ubuzahaye, niyo uzahutse ubuzahutse, abantu bajya bemera. Twari Inzahuke, twari twarapfuye. Yesu aratuzura. Ubivuga ngo uri mushiki w'Inzahuke. Kabisa, birenze ahubwo nuko babitekereza. Nge ntabwo nabihisha, ahubwo birarenze. Imana ishimire, murabona ko twasuye mushiki w'Inzahuke zose, nawe akaba ari Inzahuke, Kristo akamuzahura. Turagira ngo dusangishe abadukurikiye ubutumwa bugaragaza ko mwari mwarazahaye. Goreth ninde? Goreth arubatse se cyangwa ntiyubatse? Mu ncamake mbere yuko twinjira mu bundi buhamya, ariko Goreth ninde? Murakoze cyane, nitwa Mushimiyimana Marie Goreth. Nkaba ndi umubyeyi wubatse ufite umutware n'abana batatu. Turashimira Imana yarahabaye. Goreth, hari ubuhamya buto nshaka ko utugezaho mbere yuko twinjira mu muhamagaro, kuko uri umukristo mu itorero rya DPR. Hari umuhamagaro tuzi twese Imana yaguhaye, njye yampaye kuvuga, nawe iguha wa wundi uribuze kutubwira. Ariko Goreth avuka he? Avukana nande? Ese imikurire ye ituma Goreth yemera ko ari Inzahuke, ako gace gato k'ubuhamya? Murakoze cyane. Navutse nk'abandi, mbaho nyine ngera ku isi, ku isi ndahagera. Bahita umubumbe. Ni ku mubumbe. Nawe ugera ku mubumbe. Hanyuma mbo igihe kigeze, ngiye kubona mbona abambyaye barigendeye, nsigara ndi imfubyi. Nyuma y'ubupfubyi ndakubitika Theo, ndakubitika mbi Inzahuke kweri kweri.
mburaho kuba umukwa kundi bajya gushyingura bakabwira abantu bati uyu mwana muramujyana hehe arabakwande arabakwase n'indi ujyana uyu mwana bo babwiye bati jyana uyu mwana kwa kuri barangije gushyingura nyine kuko mama niwe nashyinguye bwa nyuma baravuga bati jyana uyu mwana abandi bati sinamujyana undati ntawe tujyane bo babwiye bati ntawe njyana bo babwiye ati ntawe njyana ugize ngo arangyanye rero ubwo niho natangiriye ubuzima ebanda kubitika ngera muri urwo rugo bitoroshye ari nyirwisanga mu rugo rwabagamo inka nyinshi ari nyishinzwe inka nibirebire ubusa yaragiye inka yes we naragiye inka zari inka esheshatu ubwo urumva ngiye nshora kuba nari nk'iya karindwi nari zari inka esheshatu ari umushumba wazo niko bavuga ariko ubundi nari umushumba wazo nuko ubwo nkazajya inzi njya kuziragira nyine nkazikukira amase nkazitondira ibishingwe nkajya gutera intabire nava gutenda binkatundi ibishingwe byizo ntabire nkava guyinga naniwe bati hita wahura inka ngahita nahura inka nagera ku musozi kubera kunanirwa nkahita nibibiziriko nagera ku musozi ngahita nzizirika namara kuzizirika nkahita ndyama nkahita niryamira nkagwa gacuho ubwo nabaga narataze vuka ku musozi uramaze tusebwo wagenda guriye ni natwaraga ibijumba mu gipira ntwaye ibijumba mu gipira gutya narataze voka ku musozi namara kugera ku musozi nka nazizirika ngahita mfata bya bijumba byanjye na voka nataze ku musozi ngahita nkubita ibijumba na voka naranyuza nakumva inyota inyishe nkahita manuka mu mugende hasi hagati y'umurima n'undi habaga hararetse amazi ayo mazi rero nkahita nyanywa neza turashimira imana ko tukinywa amazi yo mu mugenda nubwo buzima nawe jibu nawe kuva uko bimeze none nizaniri nizaniye inyange ni jibu uwiteka we wite karaturengeye n'ukuri yabanye natwe ubwo se koko muri ubwo buzima njya numva ngabashumba bajya bamenya kuvuga inka naho urabizi mva yewe ngewe ntago nzi kuvuga inka cyane ni twa twivugo tumwe twabana nyine twakera gakye gakye kamwe nibukamo ntago mbyibuka arimo ko nibuka kuvuga ngo ndakamara imana ndakamara ntago mbyibuka ntacyo bitwaye Goreth mu buzima bumeze gutyo ubwo se wagize amahirwe yo kwiga dore ko intumbero y'umwana ufite ababyeyi gahunda kuba ari ukwiga muri ubwo buzima waba warabonye amahirwe yo kwiga bitari byoroshye aho hantu uwo musaza n'uwo mukecuru kwiga ntacyo byabaga bibabwiye icyo babanaga n'inka zabo kuba nazikukiye nazigiriye nagiye mu mirima yabo nagiye mu bishingo byazo ibyo kwiga ntubu bibabaze ndetse ariko babaza ikayi sinari kubabaza iki ariko byagiraga gutya nkinyabya nkajya kwiga nkiga primeri ndagira niga primeri Kabgayi nkajya mvayo uko ngiye ubwo nkajya kwiga n'amase n'icyondo n'igisogororo nkihangananye n'akana k'agakene mu ishuri babibona kuko najyaga mvuye mu nka nkava ku ishuri nkajya mu nka mbese icyo cyari inka ibyo nge byari inka ntumbaza amashuri ariko igihe cyageze ndatsinda sezime ndatsinda 2005 nibwo natsinde kujya muri secondaire mu by'Imana njya kwiga mu by'Imana ubwo urambaza ngo wagiye yute wagiye yute wagiye yute muri ubwo buzima bakuguriye ibikoresho ngo batwara amatora abandi bakabagurira mare mbese duha iyo shusho uhagurutse ariko mbere yuko tugera kuri iyo shusho umaze kugera ku ishuri cyangwa uyirebeye ko watsinze ukamenya amakuru ko watsinze birumvikana wagize ibyishimo ariko wumvisha umerewe gute wibajije uko abandi bajya ku ishuri nawe niba ari kuzagenda cyangwa ubona ko bidakunda bo ubwo nsubiye inyuma ukuntu abyumvishe maze kumva ko natsinze narishimye cyane kuko nari numvaga ko kubwo ngiye kwiga muri interina kuko numvaga nzaba ku ishuri nkumva ncitse mu by'inka nkumva nyine nangiye kuba umusirimu rero narishimye cyane kuko dusubiye inyuma ho gakeya njye naje gukizwa ndakizwa noneho nicyo cyambashije gutuma nihanganira iyo mibabaro nuko nari maze kubona agakiza maze kubona agakiza niyo najyaga kuragira izo nka nkaryama nkaryamaga mu ishyamba nkajya ndota umuntu ambwira amagambo akavuga ati mwana wanyu nzakugira neza nzabana nawe noneho maze gukizwa nakomeje kuba muri izo nka ndaziragira nyobora kora njye nakirijwe ahantu bita igifumba uzamutse ugiye kizabonwa hari ahantu niho nakirijwe noneho abana banayoboraga muri korari iyo bamburaga bavuga ati Goreth ubwo twamubuze buriya yagiye mu nka bakava ku rusengero bagahita baza kundeba ubwo nabuze ko ndirije korari ubwo buriya ati yagiye mu nka nta handi noneho ubwo buzima mbubayemo mbubamo nkijijwe bumpesha kwihangana mbabwire mwa bantu umwe iyo umuntu afite agakiza hari ibintu byinshi yihanganira iyo umuntu akijijwe arihangana twize kwihangana nyine mba muri ubwo buzima bubi
numvishe ko natsinze rero byaranshimishije ko numvaga mvuye mu nka nkumva ndagiye birarangiye nkumva mbese byaranshimishije ahubwo ikibazo gisigara ntekereza ngo ndagenda nte nzabigenza ngera numva guko nzagenda kose uko nzabigenza kose ariko kizima cyo nuko nzagenda nagera nambaye ubusa nagenda nambaye iki numvaga ko nishimye nyine ubwo giye kumaza kuti ubwo wagiye ute wagiye uterera aho cyane ko ngiye bamaze kumenya ko natsinze ntibyanabashimishije kumva nyine nari mbacitse wibuka ko abisiraho bava mu Egiputa ntabwo farao yishimye kuko imirimo ye yari ibuza abakozi yari ibuza abakozi ni ukuvuga ngo farao ntiyishimye yarabaye nanjye rero baravugaga bati sike ibyo se ni ibiki njye birakureba ntiba nta makayi nta matera nta gikapu nta myenda nagukoreye iki rero ngiye numvisha ko natsinze naratekeje ndavuga ntibyanze bikunze ngomba kwiyeranja uburyo kinkagenda ngufatira imyenda yabya iyo nakukanya amase iyo nakuranye ibijumba reba ukuntu isa nafashe intobo icyo bita intobo urabona zira ntobo intobo abana bikije ntibazi intobo cyaricyo ni ibintu bisa nk'intoryi ariko bitari intoryi bidaribwa izo ntobo rero narazifashe ndazihonda maze kuzihonda nkira mwibase nkora nk'urufuro nyine ndavuga uta gutya biwurufuro ndaje ndazimini na zambuto zivamo ubundi nkiramo imyenda ikakama ryose aho riri mu mwenda byose rivamo mbese wakoze ubuvumbuzi nakoze ubuvumbuzi bwo kumeshesha intobo yego ntabwo tukimesheje intobo ariko intobo zankoreye umuti ku buryo nandangije imyenda ndayizinga uramaze uti wayijyanye mu gikapu niyifatiye imbaraje y'icyatsi zari ziriho karindari zibuzabaga ziriho karindari ngo ufatira imbaraje y'icyatsi nshyashyanye ni ureveni ndangije mpita nshyiramo ya myenda ubwo amakayi nta makayi nari mfite nafashe ayo niganye primeri yose ubwo njye muri segonderi mu byibuke mfata amakayi yose nari mfite nariganye muri primeri yose ndayafatanya ashyira hehe nyashyira muri yashashi na ya myenda yose nshyira muri yambaraje kake n'iyambaraje y'icyatsi ubwo urambaza uti se igisigaye ni matera naratekereje ndavuga ntira kugira ngo nsibe ishuri nta matera mfite icyo umuntu afite n'icyo ajyana reka nze nkwereke bandagiye ngiye ahantu mu birago bya mukecuru twari twarabuhanye ubunyenzi kuboha ikirago twabibuhaga tubirunda hejuru hari ukuntu abakecuru babishyiraga ahantu gutya ameze nk'urutara bagenda babishyiraho hejuru ndareba amakeza keza kaboshye neza gashyashya twari tujuje vuba ndavuga nti iki nicyo ngiye kujyana ku ishuri manuye ikirago rwose nitonze neza umwana nyibonye arambwira ati segoreti noneho ko washishikaye n'ikirago ugiyeye ndeka reka nge natsinze ngiye muri segonderi mu by'Imana ati Imana yo mu ijuru we ati si muri segonderi bajyanayo ikirago ndavuga ni se ko natsinze umukecuru yaragiye kubagara amatike ntawe wari uhari ko natsinze nkaba ngiye kujya mu ishuri nzajya nzaryama kujya ati reka nta muntu uryama ku kirago muri segonderi bahita bakwirukana Imana numva imyaka irantangiye ndavuga ni se ubundabigenza niko ntari busibe ahubwo ati wowe gisubizeyo ugisubize mu nzu wigendere ahari Imana izakugirira neza nibwo nagishyiraga mu nzu rero ubwo mfata inzira ndagenda nta nkweto nambaye icyakoze cyo nifite kamambiri zashaje cyane reba kwambuka igihuma ukambuka rugera migozi ukambuka karama kashyogwe ugakubita ikarama harya hejuru ugahita uhingukira mu by'Imana nageze hagikarama inkweto zanze ubwo n'amaguru mfite mbaraje mu ntoki na bya bikana ya myenda nta kindi kintu nari mfite inkweto zari zacikitse zacikaguritse ndazijugunye ngera mu kigo nambaye ibirenge umukungu wo mu mpeshyi wari wandenze wibuke ko mvuye mu nka igisogororo kubiteho imyate ukubiteho umwera ngaho reba Goreth mu kigo muri segonderi ngo agiye kwiga turashimira Imana bantu munyumva Imana ikura kure maze iminsi ngenda mbivuga ahantu henshi hatandukanye nuko ubwo ngeze muri segonderi bati wa mwana we urasaba iki babonaga ndi umusabirizi wa hatari babona nje gusaba ndavuga nti nyakubaha muyobozi nari mfite udupapuro mu ntoki nyine tw'indangamanota uravuga batizana turebe ninje kwiga uje kwiga bareba ku maguru uje kwiga bareba ukonza uje kwiga ninje kwiga nuko inaratsinze ko atinze niki gihenziye nyine giteragira ikiniga arwo si wa mwana we uje kwiga nta kintu uzanye bimeze gute ndamusobanura wabagahenda bimubwira nuko ngeze mu kigo bampa matere kuryamaho bama sinari mfite amasabune ntumbaza amavuta cyakoze icyo bari nagize amahirwe ngeze mu kigo babwira umuntu wameseraga imyenda abakinnyi bati ibyo mukora byose mujye mwibuka isabune ya Goreth niba mara kuzajya mufura imyenda y'abakinnyi mujye mwibuka isabune y'uriya mwana ubuzima burakomeza ni ibintu bikomeye
ibintu bikomeye twari inzahari nari sanswe mbuzi ariko birarenze ku mutima sinzi ikintu navuga amaranga mutima aranje Goreth reka nkubaze ikibazo kimwe urangije kwiga Goreth mu murimo w'Imana w'ubuhanzi dukunda kumva indirimbo za kenshi zigaruka no ku mateka cyangwa se gukomeza abantu cyangwa kwihangana watangiye kuririmba ryari uhagaze mu rusengero apana korali nk'umuhanzi mbobe ntambe ntinakizwa ubundi impano yo kuririmba si ntago yaje ruko mbaye umuroko cyase nkinjijwe ahubwo na mbere hose naririmbaga nigeze nabaga mu mabare muri ziriya bare nyine mu mabare nkuko wavuga wenda bare ya karere cyangwa bare y'umurenge nabaga mu mabare nkajya mbahimbira zira ndirimbo turimo yewe Rwanda we zina ndirimbo na niho nabanye none nkishijwe imana irankubira ndekeraho rero ndekeraho ku kuhimba indirimbo izo ngizo ahubwo mita impimbi z'Imana nakijijwe 99 ndumva ariho nakijijwe hanyuma rero nkurira kuri kuri de dimanche nyuma muri 2011 nibwo natangiye rero kugaragaza impano y'ubuhanzi mu nsengero mu biteraniro naka abancurangira twa diskete ugutyo nibwo rero natangiye kuko ndumva kuko niga mu by'Imana 2009 bankora fundraising niho nasohoye audio bibinayisohore kuri cyakigo kishuri kuri cyakigo barankundaga cyane banyitareru ya kwishuri burya gakiro na amavuta wabizi ko mfite niyo ndirimbo ubwo rero ubwo barangije ubwo nibwo nyine bahitaga bansohorera indirimbo nako bankora fundraising ba nibwo nahise ubwo ayo mafaranga ndahije kwiga 2011 nibwo rero nasohoye indirimbo ya audio nibwo rero natangiye kugaragaza impano turagira ngo muri za ndirimbo zawe hari izo dukunda ariko ne hari kugwa ku mutima kavuga ngo iyi ngiyi nawe urayibutse ushaka kuvuga iyo ushaka kuvuga ubwo ni imibereho yacu mani irayizi ikoramo gato ariko iyi ndirimbo sinzi impamvu abantu banyumve maze iminsi ariyo abantu bambaza kubera iki ari igaruka shyiraho n'iyindi ni ukuvuga ngo ni iy'amateka abantu badayizi murayikunda kwisubiramo ntabwo bintera isoni ariko ni abantu bakajya bagira ngo niyo ngira yonye nuko iyo n'amateka y'abantu benshi iravuga ngo imibereho yawe Imana irayizi ubuzima bwawe buri mu biganza byayo kubera kukira urusoro mu nda y'umubyeyi wawe yaguteguriye kuzabaho kugeza upfuye nonewe kugira ubwo buterwa n'abantu kubera yuko kuzabaho bizwi n'Imana iyo ndirimbo rero hari iyindi paruwasi yateranye umunsi Imana yakwibutsa utuye bazabimenya munsi Imana yakwibutsa abakwanga bazagukunda abakunyanyagije bahindukire basubiranemo umwe ati singe wabivuze undi ati singe wabikoze maze bagusaba imbabazi kuko Imana izaba yakwibutsa kumugaragara izuba riva haleluya ya Imana ibikoze biramenyekana shyiraho indi imwe none kuvuye ku mute hari izo mwisabiye shyiraho indi imwe akarufure wenda kamwe rero ndagira ngo mbabwira indirimbo imaze iminsi mfasha muzo mfite yavuga ngo Imana iraduhetse kuko nkurikije uburyo Imana yaduhetse nejo muri no muri kona twarabibonye no muri guma mu rugo twabonye ukuntu abantu bari ku mugongo w'Imana uburyo babayeho ndashimira Imana ikiduhetse ndumva nabisangiza abantu iravuga ngo amaboko yawe Mana ni magari cyane aho wayarambuye usigaye ikimenyetso wayarambuye kwa Farawo ibyo biramenyekana uyarambura kwa Zakayo maze birahinduka wageze kwa Yayiro usigaye ikimenyetso amaboko yawe Mana ni magari cyane aha rero Imana ifite amaboko mw'abantu mwe ukurikije uburyo twarenzahare nuko Imana igira amaboko Imana ikabiduhetse nuko Imana igira amaboko imbere yuko dusoza Goreth uburubatse ndagira ngo umbwire ijambo rimwe igihe umutware yakubwiraga rya jambo Goreth wavukiye muri bwa buzima suko ari warabuze umutware ariko ndagira ngo ndebe rumaze kwakira rya jambo nawe ugiye mu rugo rwawe umva gumerewe gute
bana yanjye byarandenze pe mu byukuri bo mu byo nasengeraga nkiri ku ishuri ngeze mfata ibyifuzo bitatu ndasenga kwa papuro ndabijyana hano ku musozi ngiye gusenga ibyifuzo bitatu byari ibihe kwari kuvuga ngo Imana izampe kubona diplome ku ishuri Imana izampe gusohora indirimbo zanjye Imana izampa akazi numvaga ari ibyo njyanye imbere y'Imana nkumva nindangiza kwiganya nibyo nkeneye ariko Imana itimbwira ati mwana wanjye ubukwe bwihuse kubera iki Imana imbwiye ubukwe kubera iki Imana imbwiye ubukwe nuko yabonaga ko ubukwe ari ngombwa nuko yabonaga ko ngomba kugira adresse yabonaga yuko ngomba kugira adresse kuko nta adresse nari mfite nta adresse nari mfite yabonaga ko ari ngombwa nyine ko ngomba kugira adresse umunsi rero mbona fiance ngiye byabaye nk'inzozi byabaye nk'inzozi ndibaza ndavuga nti semana ibintu imini imana igiye kuko ngewe nabonye fiance mvuye mu ngando twarangije kwiga 2010 mitanya mu ngando mu kwa 12 muri izo mpera nibwo fiance yaje nyine arabwira numva sina nabyumva numva nta na gahunda mfite numva sibi nibiki ariko nkomeje kubitekerezaho ndebye ibintu imana igiye kunkorera numva birarenze umunsi mbyemera rero nkabyakira nahise numva ari inzozi nibaza ukuntu ngiye mu mago nibaza ukuntu ngiye nanjye kwicara nkagira adresse noneho nkicara nkarya nibaza ukuntu ngiye kujya nanjye njya nkigaburira nanjye kuko Imana ikabungabura nanjye mu rugo rwanjye nkarya nkamenya ngo ndakontrola ukuntu nzabigenza numvaga ari igitangaza gikomeye ndashimira Imana ko yampaye umutware kandi mwiza rwose ngo Imana imuhe umugisha nawe ahari hose ndamushuhuje mu izina rya Yesu Imana imubugije rwose. Goreth ndumva shaka kubaza ibibazo bitatu. Ikibazo cya mbere icyakubabaje mu buzima bwawe. Utakwibagirwa ukavuga ngo icyo cyarambabaje. Ikibazo cya kabiri ni ikibazo kiba umunsi wari ukikiye umwana we w'imfura. Uko wumva gumerewe. Ikibazo cya gatatu ese Goreth ubonye uburyo urenze sinzi ikintu nabivuga ese bitewe n'umubabaro wagize mu bupfubyi bwawe umva ari iki wamarira izindi pfubyi uramutse ubonye uburyo ikibazo cya mbere urambaza ngo cyarambabaje mwabantu mwe ni byinshi wenda umuntu agenda yihura nabyo nakubwiye ngo umuntu afite agakiza arihangana ariko mbereho gato muri ubwo buzima bubi nabayemo tebo buzima bwanguye cyane nubwo kurwara bwaki bra buzima bwarangoye ku buryo byarambabaje nyine kumva kandi atari no wenda tuvuga tutavuga ngo tubane wenda ngo guhameze gute ariko uko najyaga tuva mu rugo tugiye muri centre ubu bavuga abana bafite ikibazo cy'imirire mibi ibaze kuva mu rugo nyine tugiye kwiga ha muri centre ahantu twigaga muri centre hamwe abana b'imirire mibi bahurira banakahuza ibyo bazanye twa iki gihe ubu Imana ihumugisha abayobozi bacu ba leta kuko ubu n'uro bafite uburyo bubatse igikoni cy'abana bafite nicyo kibazo ariko icyo gihe twabyikuriraga mu rugo tuvuga wenda niba wazanye ibigori unda kazana umuceri unda kazana ibirayi abandi bakazana ibijumba abandi bakazana imyumbati amateke ibijumba byose ibyo bintu byose twabihurizaga kuri centre bagakora inkoni imwe none n'imboga zidodo byose n'amakaroti byose birimo barangiza bakabidutekera bakadutekera n'igikoma cya soya twagera tugasekura soya yinitse nyine hakaza kuvamo igikoma none ibyo bintu bakabitugaburira bituma bwa kigenda igabanuka igenda ikira kugeza igihe naje kuza kubona ahantu njya muri rwa rugo nyine rurimo inka wenda nywa amata bwa kigenda ikira ariko iyo ntekereje uburyo na burwayi bwa kigenda nabyo mba numva atari ibintu nyine byasereje birababaje biteragaye nako ndashima Imana ikura muri ubwo buzima mbonera no kubabwira abantu wenda bafite ikibazo kimire n'iki ni muhumuri Imana iragabura ni muhumuri Imana ibeshaho Imana itanga ubuzima umuntu akabaho umuntu nyine akongera akabaho nta mvura idahita ikibazo cya kabiri umunsi wakikiraga imfura yawe mana yo mu ijuru ari mu rugo rwe nawe arabyarakikiye abaye umubyeyi byabaye ibintu by'igitangaza gikomeye kumva ngo nkorewe ubukwe kuko njyewe nakorewe ubukwe mu bintu by'amateka bikomeye ngeze mu rugo nari mfite ikibazo kubera njyewe umuntu yigeze amvuma
bavuga ngo tu nguzafata byaye uzatorongera uzagenda akimara yabimbwiye mu masaha 4 saa 8 nari ngeze ku musozi nari ngiye ku musozi kusenga kwiderevura ngo nikureho iryo jambo ngeze ku musozi mbwira uwiteka nuwite umuntu yamvumye saye nambwira ko ntazabyara nzapfa nabyaye ko kuwite koko nibyo mbabarira ndengero nkureho uwo muvu umva navuye niderevuye ngiye ko nambona umuntu arahansanzira ambwira ati umva ko uwiteka avuze aravuze ngo humura zaguhura ubyaro humura za imana izakugira neza zakurinda natashye nishimye ku buryo mu gukora ubukwe kwa ikintu cyambere nasabye imana ibwiye ngo mana nkigera mu rugo uzambabarire nzabona umwana nibura mbona umwana w'imfura mbone ngo nyine nanye ndakikiye rero menye ko ntwite byaranshimishije mbyaye no biba amateka cyane ko nabyo umwana w'umugisha umwana wange gayera mana nange imana y'umugisha yo narishimye yazanye ibihemba zana n'umugisha azana amafaranga zana n'amadolari imana rero ishimwe umwana yizaniye ibyo imana yizaniye ibyo wazanye byamajyambere mu rugo n'umwana nawe yizaniye azana umugisha kugeza ku madolari kugeza ku madolari nuko idashimira imana mwa bantu mwe babyeyi ni muhumure abagitegereje kubona abana ni muhumure uwiteka ajya bikora yamuhaye ahana ntago yamubima yamumpaye ni muhumure kandi imana ikuraho imivumo imana ikiza karande imana ikuraho umuvumo mboneho guhumuriza abantu ni muhumure abategereje abana ni muhumure imana irabikora icya gatatu nkubajije ese uburyo buhari ngo retondi warwaye bwake ngo retondi w'impfuke ngo wari mu gitwataruzi nari nzi ko ari umwate gusa na bwake amavunja yajemo urumvishe ha handi baduhanduraga amavunja akazuba kamaze kugira nko masasa 8 none sakene abari sakoragira inka bati tujya kwahura inka kandi ukazahura ahantu babaga baratwitse harabaye uruhira hatangiye kumera none gukandagiza amaguru yahanduwemo amavunja bashyizemo igisogoro kugira ngo bikire vuba na bya bitari bavugutaga bakakamoriramo tewe imana ikura kure turashimira imana bantu umukiri inzara ni muhumura imana ikura mu buzahare muraka zawo imana ikiza amavunja kakiza imyati kakiza amaganyere cyubatwa nabaga ndwayamaga ku buryo nafataga urwiri nkashyiramo umucanga ngakubisha ngo ndebe ko bikira amaraso akava nkagenda nkafata amavuta y'inka ya mukecuru nkisiga nubwo buzima bwa nabaga mbaye rero ndashimira imana ko yahabaye imana ishimwe cya kibazo kiravuga ngo ubonye ubwo buryo cya gatatu ubonye wabigenze n'abantu mbonye uburyo uburyo ubundi nibyo maze iminsi mbwira abantu ndavuga ngo nurera umwana yurera umwana umuhe ubuzima ufite ubwo rwo bwose ko bwabungana kose byumwereka ko muri hafi no kamube kure kubera ko benuriya mwana uzi ikintu azaba ngera risoma mba nkuye muri ibi bintu byose mu ruzima rwose naciyemo bi isoma nakuyemo yaba ari umwana ndera yaba ari uwanjye yaba ari uwabandi mpfa kuba nyine murera bene uwo mwana agomba kumuburire bwiza kuko mbese niho kuvuga ngo gira neza wigende neza uzayisanga imbere kuko ntubuze ikintu azaba uwo mwana nanjye nkurikijeho navuye naho ngeze aha ntabwo nari nzi ko nzagera aha ngaha ntabwo nari nzi ko nzaba ikindi cy'uyu munsi wa none ubwo rero ni ukuvuga ngo mbwira abantu isomo nakuyemo ni ukuvuga ngo bajye bagira neza bigendere mbonye uburyo rero nanjye nafasha bene abo bana kandi barahari benshi n'ubu ngubu turabigerageza n'ubu ngubu si ukuvuga ngo ni ukubona uburyo buhambaye kuko no muri duke umuntu afite no muri duke ufite ugerageza kugenda upfunguraho uvunguraho noneho imana yazana guha n'uburyo buhambaye nabwo ukabikora ngewe numva ari nk'uburyo bukomeye nashinga nk'ikigo nkashinga nk'ikigo nkajya mvuga nta babana n'abanjye mbese nk'abakorera umushinga ariko no mu gihe bitari byaba no muri duke umuntu afite ugenda ubahaho gutyo gutyo imana ishimwe rero Goreth ndagira ngo dusoze usengera abantu yagukuye hariya hari abandi bakiriyo na imana yabatabara kandi hari ikindi cyifuzo numva dukwiriye gusengera abantu nko kuri cano inzahuke imana abizagira neza izaturinde kwibagirwa tugiye gusengera abantu ngo imana ibarinde kwibagirwa imana ibarinde kwibagirwa ko kwibagirwa niyo ntandaro yo gusubira inyuma cyangwa yo guta cyangwa se yo kutituri neza imana yakugiriye imana yabibwiye abisiraheli irababwira ngo nimurya mugaga ntimuzibagirwe abantu bajye batwumva neza iyo tuvuga bino si ukwirata cyangwa sinzi kana si ukwimena inda ngo bimene indango reka mbabwire n'umuyobozi wacu ahora bivuga ngo iyo
utamenye yuva ntumenya niyuki uramutse wibagiye hano Imana yagukuye nusha no kuzamenya ese ubu ngubu wibagiwe kamambi kwambaraga ibirenge ubu nabo maze kugera mu ndege cyangwa nkabamaze kugera muri vewiti ubwo ngubwo naba nkibihaya gaciro ariko ngomba kubivuga no mu gihubuzima bugikomeje kuko saga ari agusa tugeze haraha nandi Imana imo kudutegurira tugomba rero kugenda tubwira abantu neza y'Imana tukabwiye dukuye naho tugejeje nahandi zatugeza tukazayishimira tukazabishima rero ku suku imena suku kugira gute ahubwo nugushimira Imana ku Imana ifite amaboko tubwira nabantu bafite ubwoba bw'ubuzima ndagira ngo mbabwire ngo Imana ifite amaboko Imana irashoboye Imana iri hejuru y'ibintu byose Imana ikura hasi gashyira hejuru ni muhumure ni mukomere icyambere nugukiranuka ibindi byose Imana ibyibereyemo reka dusenge Imana Mana data twese uri mu ijuru uri Imana ishobora byose uri Imana nyamana iyo twumva ibi bintu iyo tubivuga ibintu biraturenga iyo twibutsa aho wadukuye twari dupfuye nabi ariko uratwiyegereza niwadutani waduhana niwaturekereye ngiyo niwaduha satani ahubwo uratuzana tuzana no mu nzu yawe uduha gakiza utugabiza umurimo wawe ikigeretse kuri icyo mana uzaduha n'ubugingo tugushimiye rero ineza yawe byose turi kubwira abantu nibyo wadukoreye tubabwira ko ufite imbaraga kandi ko kura zifite nyakubahwa Imana komeza urinde abanyarwanda komeza urinde isi yose komeza uturengere komeza urwanirira abera komeza uwe mu ruhande rw'abantu bose abakibabaye ubane nabo ubagire neza ubacire inzira ababuze uko bagira ubatabare ni wowe uzi gucinzira abantu ntibabishobora ariko wowe turagushimiye gukora Imana ibikora hanyuma rero humugisha umuntu wese uzumva aya magambo kandi umuntu wese uzakwizera uzamuhagakiza kuko byose ni wowe bitegeka urakoze kubyumvishe dushyigikire muri byose mu izina rya Yesu Kristo wakoze amen amen bene date turabashimiye maze kumva ubuhamya bw'umugaragu umujakazi w'Imana umukozi w'Imana aho Imana yamukwe iyo mutabaye kamukura muri bira byose nawe yakurengera uyu munsi dusoreje ku ijambo rivuga ngo biragatsindwa ko twakwibagirwa twakwibagirwa biragatsindwa tubasore rero mukoreshe ya mwereza abandi ijambo ry'Imana ndetse n'ubuhamya tuba tubagezaho kandi si nibyo gusaba kora subscribe ndetse na share like Imana ibaha umugisha ariko umukozi w'Imana hari indirimbo afite yaturangiraho yazi wazikura si nibyo gusa yaduha na adresse arabakenera ubujyanama nk'umuntu wanyuze muri ibyo byose ukaba wubatse uri mu rugo rwawe n'ukuri kose ababyeyi bagusanga ukabaganiriza ukabasengera ukabaha n'inama hari n'abakobwa bari mu bibazo nk'ibyo wanyuzemo ariko ukirinda ukabasha kugera kuri wa munsi wambaye agatimba nabo wabagira inama bagukura he adresse murakoze cyane mfite YouTube channel yanjye yitwa Mushimimana Marie Golette ujyayo ukasanga ubuhamya uhasanga ibiganiro nyine n'ijambo ry'Imana kandi ukampa ukajya kuri comment nyine ukampa ibitekerezo ugakora na subscribe kuko nyine niho kuko n'indirimbo zirahari cyane ko mino minsi insengere wenda hamwe na hamwe zidafunguye tutarimo no gukora ibiterane ntago biremerwa kubera icyorezo twahuye nacyo ni ukuvuga ngo rero niho mudusanga niho izo ndirimbo muzikura hanyuma rero iyo ni adresse nabaha hanyuma nimero za telefoni 0783485565 hanyuma ukinjiramo hanyuma ukansura tukaganira murakoze cyane bane bamugisha reka tubasabe rero musure channel ya Goreth ukore subscribe ukore no kukazogera na comment na mbese bagushyigikira nanjye ndahita mbikora na madamu wanjye ndahita mbikora nawe abasore bafashe barahita babikora nawe bikore tumushyigikire amen.